مكش مراه نز راكو مانا من خالي مكش تراه نغا اوكي ايه وين بكير بقى دي مكش اي اسكو من خالي بقى دو بچاده ام كويري ايه نبكي هانو ماغز ميس ماغز ميس كنيا كا ينكراشي ام مزكو مينا لو كافو نوكي يا كاندري واني مكش ام كاندري واني ام واجان تروتي يكاسيرو هانو هي اها كوجي كو بايشوا ام ايه ام نو ني هانو موبايو غوت Hano. Hmm. Uguhinga. Mhm. Hano uguhinga usa. Hano uguhinga nshaka tureshesha. Mugahinga se umutekano wanyu mwiza. Oya ntawo tugira twa twa madufa guturubika iyo turaha ngaha gahe baye ku bwo bantu cyo tushaka ko ngaha ku gupangwa cyaba munyi. Mhm. Ariko handi ni mafu no kugenda gusa. Ampaye. Mukeza se. Kwa za chan. Wewe unajua msiga muhinga niri epfungu iri yaza. Eh, ubungo hapo. Yaza kuika sopu. Ubungo buni hongo hawe jo hali amarunde. Eh. Ni ngo gushaka ibisaba. Komeza wikurire mukeshi we. Mm. Komeza wikurire. Eh. Mm. Bakaje wa dafite ubwo base. Ko wasanga yiwenda kwagirira nabi. Ngo basanga nuko. Mm. Kogani nabantu no baje ko kubaheza n'abantu baraye cyita. Mm. Ariko hateye ubwo chan. Bese kamba hizi kazi kwa na natwe ndi kumwe na mama bari mu nkambi ya Mikenke barashaka kutuganiriza ubuzima babayemo cyangwa se batuyemo hano mu nkambi imyaka yose bamaze reka mpere ku ruhande rwa kina mama hangaha utubwiye amazina yawe hanyuma ugire icyo ubwira bazukurikirana ku bijyanye n'ubuzima mubayemo nitwa Nyabigondo Gentile atuye mu Mikenke mu nkambi tuhagize igihe tuhagize imyaka ine turi mu buzima nyine busa n'ubwoye ariko kandi Imana yabudufashijemo turahinga n'amaboko yacu tukeza dusakwana tukarya tugahaga n'abandi duturanye baratugurira ibijanye n'ibyo kurya Imana yatugiriye neza yaradufashije ndagira ngo uzamure ijwi nkakine mama n'umwinkanisa suko kugira ngo abakumva bumve kuko uri umuntu w'umikenke wari uvuze kuko mubana n'abandi neza ariko se nayamoko mubanye mwana tubanye n'abafurero n'ababembe n'abashi n'abarundi n'abanyarwanda mubanye ho gute tubanye neza turasabana turahingana turasangira ishuri turasangira mure ibikorwa nk'ibyo ni soko turayisangira hanyuma tubwiye ku buzima bwerekeye cyane cyane amama bafite ingo mubaye yo gutuma ubijanye no guhinga kuko cyane cyane tubazi ko muhinga cyane amama b'abanyamurenge abamama turahinga ariko nyine dufite n'abandi bagiye badufasha hari imirima duhingira mu makoperative abadufashije nyine batubwiye ko ari byo byoduha kwiteza imbere kuko ubutunzi twari dufite bwarangiye dukorera hamwe twese nyine harimo n'abadufasha aba bacu duturanye nyine hafi iyo tunaniwe baradufasha utubwiye amazina yawe hanyuma ibyo ngibyo byuma koperative kugira ngo mwiteze imbere murwanye ubukene mubikora gute jewe nitwa Nabaye Jeannette dutuye mu Mikenke mu nkambi niho dutuye gukurikirana n'amakuru y'ubugendo tubaza waje hano nyine mu bigoye tubitindaho murabizi mbese Kongo yose irabizi ariko bigeze aho ukuboko kw'Imana kwabonye kubana natwe tubaho mu ibanga ry'Imana tumaze gutura twabaye mu buzima bubi umwaka umwe Imana ariko
kurinda nta wahanze inzara babayeho nyine mu buce tugira inama yo guhinga twebwe ababyeyi banyu dukunda guhinga time yacu y'ikinyamurenge dukunda guhinga cyane dufata amasuka turahinga kandi duhinga bigoye ahantu bataduherekeza mu bwoba bwinshi ariko Imana iguma kuturinda turahinga tureza turarya tugurira n'ay'amoko yandi adutuye uruhande mbese ibigori byacu nibyo zabatunze uyu mwaka n'ubu uko turahinga kandi noneho uko turama tugenda kure kwiyahura kugira ngo twa buzima bwacu turebe ko tuguma kubugarura n'ibyo kurya mukecu ku ruhande rwawe ubungubu yavuze ko ubungubu mwamuhinga kure barabaherekeza iyo muje guhinga uza mugenda mwenyine hanyuma mukahinga nka hehe ubu nyine ko murahinga hehe za kuri za gasopuse muhingira marunde murambi okay abatwumva ntabwo ashobora kumenya ku murambi hariho ariko abakine mama mashaka kudusobanurira aho muhinga ibirometero mugenda umutekano wanyu kuntu bumeze iyo mugiye mu mirima yanyu kine mama hangaha turahinga aho bita ngo ni mu batuganyi turatambuka ndetse twifuza no kwigira imbere yaho haba hari ubwoba ariko twagenda gurupe nyine kugira ngo twimare ubwoba none se iyo musabana n'andi moko mujara mu mikenke mu nkambi ahariya mu babembe mugasabana nta kibazo bakabagurira ibintu turasabana na ndetse bo bakaza bakabigurira hano n'ibindi tujanye mu masoko bakabigura bakabirangura natwe tukagura ibyabo mu kurangiza kino kiganiro abana banyu bari hanze y'igihugu cya Congo mu Rwanda Amerika n'ahandi hatandukanye barashaka kumenya icyo mushobora kubabwira ku bijyanye n'ubuzima bwanyu niki wafasha niki gikenewe cyane mu nkambi ya Mikenke uhageze niki gikenye cyane ni amata dufite ibyo kurya ariko dufite indwara kubera ko nta mata atugurira inka za kijambere tubone ko tubaho ku ruhande rwawe kuko nyine twese kuko twarezwega n'amata nta kindi kindi tuba tubona ko Musabare katurangiza ikiganiro buri umwe wese agenda avuga amazina yiwe n'ahatuye rero ku ruhande rwawe njyewe nitwa Nyabigondo Jean Pierre ntuye mu Mikenke niho nasohokeye ariko nari ntuye mu Gitashi ufite abana bangahe ufite abana umunani wewe ko rwaze ikaze ndi kumwe na mama babiri ahangaha imbere ya kamera ni mu mugoroba cyane mu nkambi ya Mikenke aho twagendereye mwagiye mubona amakuru twagiye tubakorera guhera igisaha za mu gitondo kugeza amasaha muraho neza muzamura amajwi nk'abagore twasanze mu nkambi ya Mikenke bibitinyuke ndetse bibitinyuke witwa bande dore kuri wewe nitwa Chantal Nyamuke wowe umugore w'igitinyuke uri mu Rwanda uri mu karere ka Minembwe mu Minembwe uri Bukavu uri muri Uganda uri muri Australia uri muri Amerika arashaka kumenya ubuzima bw'abagore mubayemo hano mu nkambi mubaye gute rero kuri wowe twebwe ko tubayeho hano mu nkambi twavuga ngo tubayeho neza tubayeho nabi kuko nyine turi impunzi burya impunzi ntabwo impunzi zibaho neza impunzi burya igira amahisha mabi buri gihe yicara yiganyira kandi nyine twebwe twicara duterwa buri mwanya buri munsi kuko nyine tuturanye n'abandi tudahujije bakadutera umunsi n'undi izo nyine bikaba ibibazo bidutera nyine guhungabana muri twebwe kandi nyine n'imirima twahinga tukagira ubwoba bwo kureba mu mirima ugasanga nyine ni ibibazo dufite hano mu nkambi kuko ntabwo bitworoheye buri gihe twicara duhungana nabo twaturanaga kubera ibibazo twagiye kugirana hanyuma wowe tubwiye amazina yawe hanyuma tubwire ukuntu muhinga ukuntu ibikorwa abagore bitinyuke mukora ni ibihe yandimo ngo bashake basanga he ni ibiki mukora navuze ko nitwa Nyandoro Imana Mukamisha
cyane cyane abagore babembe ni kwavuze ko turagana n'abagore mu mukuri iki ufi kugira ngo mubone amafaranga muri abana mu basomeshe mu bavuze mukuri iki kugira ngo mubone amafaranga twe turahinga turahinga wagira bahati nyine beza ibyo kujya zawe ukagurisha ukabona isabune ukabona ico wishurira abana ukabona isukari nyine muri ko nyine mu biragoye ariko ntabwo zoroshe aho hanyuma mu gusoza rero niki mubona cyo bafasha kwizamura mukava mu bukene mugakora mukihangira mwenyine turasaba inkunga nyine kuba bishoboye nyine kuba afite ubushobozi bataraha mu nkambi ko budufasha natwe bakaduheza kubyo kubikorwa byacu nyine twihangira gukora kugira ngo tubone Hanyuma ku ruhande rwa Chantal turangiza niki ubona cyo gukorwa kugira ngo ubuzima bw'abantu batuye mu nkambi buhinduke twebwe nk'abagore batoya urabona hari bamwe bafite amasomo babuze ariko nabo nyine bashobora gukora kuko nyine bafite ubwo bwenge bwo gukora ariko bakabura ubushobozi bwo kuvuga ngo bakore basanga nyine habe n'isukari y'abana tukayibura muzi kuko nyine n'inka zanyazwe nta kintu tukubwira duheza abana ukabitekereza ukabona nyine biragoye cyane kugira ngo ubone n'amata y'umwana uheze umwana bikagoye icyo twosaba ni uko twosaba abagenzi bacu batari hano mu nkambi cyangwa se atari impunzi hano ni uko badufasha ukadufasha tukagira ibikorwa natwe twakwizamuraho nk'ubucuruzi kugira ngo dufashe abana bacu nabo babe mu buzima bwiza saa murakoze murangizamo tubwire amazina yanyu izina ryanjye nyitwa Chantal Nyamuco uri mama ufite abana bangahe ufite abana babiri wowe nyitwa Nyandarimana Mukamisha ufite abana babiri izina ryanjye umwamikazi yari yego hano mu nkambi ya Mikenke kuko turabona aho woza amasahani mubayeho gute k'abana bakobwa cyane cyane bitinyuke twewe tubayeho mu buzima ugoye nyine tubayeho mu buzima bwo guhinga uguhinga muzamuhinga nka hehe mugahinga ibiki Rwanda gomazu. Ubundi umutekano w'abanyemwagiye mu murima umeze gute? Umeze neza nta kibazo. Hanyuma ni ibihe bibazo bindi abaturage hano mu nkambi ya Mikenke muba mufite usibye kubura aho muhinga cyangwa se kubura umutekano? Hariya turi umutekano mukene dufite amahoro tudatabanye mu kugera iyo umuntu ashaka Wowe ndabona warashaye mutoya cyane hari mu nkambi aha kujya mu Mikenke turahagera hakurya nyine igihe tugifite umutekano turashaka kutuza mu mabembe ariko mu gihe hari umutekano mukeya nyine tukiva ngaha mu nkambi kuko uri mutoya ushobora kuba warize ni ibihe kuko wenda mukora muracuruza mukora iki muriga mubwira gute afite ubushobozi bwo gucuruza baracuruza afite dufite ibibazo hano twatwiga iminsi imwe
tukiga nabi kubera ikibazo nyine cyo bitazabaye tukiga nyine uko nyine tukiga nabi akaba imisi imwe yo gusiba ntabwo icyo twabasaba kuko twibasoma meza mukadufasha. Okay, hanyuma ariko ngo hari ikindi kibazo cyo mu nkambi ya Mikenke, abana bakobwa muri gushaka mu kibato ya cyane kubera iki mu gushaka mu kibato muri mukuja wewe ngo atubwiye ngo muri gushaka mu kibato. ya Mikenke turaho muraho neza murakomeye murakeye murabyibushe murahaze bimeze sawa ni bo ni oke ni fresh ni safi sawa. Hanyuma ako turagana namwe uzo dufata ijambo azoza mbwira izina giwe suko hano mu nkambi ya Mikenke mubayeho gute duhere ku bandi guha. Wewe nyitwa nyamure rwabene ndo mu nkambi ya Mikenke turavuga ijuru y'ubuzima bw'abana b'abakobwa ukuntu tubayeho cya mbere tubayeho nabi kuko mubizi ibyo byarabaye abantu baratabanyika barahunga mayimayi cyane nk'abantu biga nk'abakobwa biga cyangwa se n'abahungu tubivuge ariko turavuga tw'abakobwa turaja ku ishuri twumva urusasu tukiruka cyangwa se bavuga ngo baraje tugahunga kuko ari umutekano mukeya tuba dufite ariko dufite umutekano dushobora kwiga nk'uko bisanzwe ariko ikindi icyo cy'ubucuruzi ntabwo ducuruza kubera tubura aho ducururiza ntabwo dukora andi ma activite nk'uko abandi bayakora kuko dusa n'abafungiranye. Murakoze. Okay, ku ruhande rwawe wowe icyo kibazo ucyumvishe gute na yawe? Amazina yanjye banyita Nyabitare Angelique. Naje ndakurikiza kurikijwe ibibazo mwene data avuye kuvuga ahangaha. D'accord. Tutabana nyine b'abakobwa k'ukuntu nyine tubayeho ahangaha mu nkambi. Mbega hano mu nkambi ndavuga uruhande rw'abakobwa tubayeho nabi cyane. Mbega nta kazi tugira, ntacyo dukora, ikintu cyose dusaba ababyeyi, icyo tugiye gukora cyose tugasaba ababyeyi. Yaba ari n'ikaramu tukagenda tukabwira umubyeyi ngo naduhe ifaranga tugure ikaramu, ari ikayi tukagenda tukabwira umubyeyi. Ariko hano mu nkambi icyo twabasaba ni uko nyine ngo dufasha nyine kuko nyine tubayeho nabi cyane mu buzima bubi butameze neza. None nje icyo nkabasaba ni uko ngo dufasha nyine twibwira. Kino kibazo ngiye kubabaza ndakibaza barabari inyuma, kuki hano mu nkambi ya Mikenke nta mwana mukobwa uhari ufite ibikorwa byo yemeye byiwe kugira ngo bimwinjize amafaranga nko guhinga zashu, nko gucuruza amabenyi, nko gucuruza n'ibindi bicuruzwa miceri, kandi mubizi kuko abantu babikenye kugira ngo ubone amafaranga ari ngo abajene b'abakobwa mushobora kuzana impinduka muri karitsiye mutuyemo. Kubera iki mutabikora? Kubera nta mutekano mufite wo kubikora. Ariko ubwo mubonye umutekano murashobora gukora ibikorwa bitandukanye. Ku ruhande rwawe ni iki kiyo ukora ubona uri ameze uko cyangwa se ushobora kubasha? Ushobora nyine gucuruza. Gucuruza? Hanyuma ariko kandi ngo muri inkambi ya Mikenke kuko twagiye tubikora mbere ngo hari ikibazo cy'abana batuye kubomboka batarenze imyaka yemewe na Leta. Icyo cyo ni gute mwe mwifashe hano cyangwa nta gihari? Dore ku ruhande rwawe. Icyo kirahari kandi kizagikorwa. Ariko ni ukubura aho bigira kuko bataza ama activite abandi bari barimwo babona umwe aragiye nawe ukavuga ngo ugende ariko wabonye aho wigira cyangwa ukabona ibicuruzwa ucuruza ushobora kugufasha cyangwa se bikakwinjiriza ntacyo cyotuma wica ubuzima bwawe nabi gutya. Hanyuma mwebwe
kandi mwebwe bangaho twatuganira niba mufite imyaka ngo muri mukuza bahungu muhungu yakubwira ati jewe ngira salon fite funguzo 200 nyuma yuko agenda biterwa ni kanini mpamvu nyine biterwa nyine kuko nyine twari dufite nyine ubuzima bwiza kugira ngo dusome dusome neza dukurikirane nyine kibazo cy'amasomo nyine kuko nyine ni abeshejeho abantu Yes. Hanyuma hano mu nkambi ya Mikenke. Abakobwa mukora iki? Nibyo bikobwa mukora? Ntabwo dukora bikurikiranye n'umutekano mukeya tuba dufite. Iyo umutekano baye mukeya ntacyo dushobora gukora. Turirwa dufungiranye mu mazu, tukirukira muri Monique, kuko nta kintu na kimwe dushobora gukora kuko tuba dufunze. Okay, hanyuma ndagira ngo turangize cyangwa dusoze kino kiganiro cyacu mugira ubutumwa muheza abana bari mu minembwe bari hanze ya minembwe bari hanze ya Mikenke niki mushobora kwabwira kubijanye n'ubuzima bwanyu ijambo rya nyuma umwe umwe soze genda avuga ijambo dore kuri wowe icyo dushobora kwabwira nuko ushobora kudufasha mu bikorwa byose tuba turimo bakadufasha kugira ngo natwe tuzave muri ubu buzima bubi tuba dufite wowe naje nuko nyine badufasha kugira ku buzima bubi dufite aha mu nkambi nyine bakadufasha kugira ngo natwe nyine tugire ubuzima bwiza kabandi wowe nuko nyine naje nuko dufasha bakadufasha mu buzima bw'abanyeshuri nyine mu bintu zose nyine tukagira natwe ubuzima bwiza mwebwe Nanjye nuko nari mbonye kugira ngo bazadufashe natwe nyine kugira ngo tumere nk'abandi dukore ahandi ma activite yose mwebwe Nanjye nuko nari mbonye kugira ngo badufashe mu buzima bubi dufite kugira ngo tugire ubuzima bwiza